pe, nu mă pe. Da, așa, mai n-a de cu sânga, rico. Mana data wa twese uri mwijuru ndagushimye cyane ndaguhimbaje izina ryawe rishimwe kandi rihimbazwe uri mana data wa twese uri mwijuru ntujya wirengagiza ibibazo byacu mana ntujya wirengagiza ingorane zacu mwami nje kugusenga kubera yuko ibintu byanyobeye rwose mana nukuri nje kugusenga dore byancanze Nukuri rwose urabibona ko ibintu bimeze nabi mwami nukuri urabona gatara kanzimiyeho kandi rwose mana kakagombye kuba kacyaka ibi byose mwami urabizi yuko byatejwe rwose mwami na bosi kumfiti ideni ya deni ryanjye rwose mana yaza kuri inyishyura rwose nta kibazo mwami urabizi neza yuko mu minsi ishize mwami Chantal yambwiye ikibazo nawe nkamufasha ariko rwose mana dore bishyize muri risiko ikomeye cyane rwose mana ndakwinginze ngo unyishyurize rwose mana ndakwinginze rwose ngo urebe ukungenza uci inkoni zamba byukuri rwose mana dore mu bandi bagabo nsigaye ngenda mbebera nk'imbeba yahuye n'ibyago rwose mwami unkize ibi bibazo Reba uburyo nsigaye ndi rukonjera mu bantu bose bose ku buryo mwami abo nari narimye dore ngiye kubasaba none ndegere ku mana ariko mana we rwose wereye kera n'ukuri rwose uzi kurengera abantu ibibazo byose mwami dore n'abapanga iwanje bamaze iminsi batanyishura mana we mana Mana we rwose ariko mana wandenge rwose ukangura mu bibazo nukuri mwami we data we mana we urabizi rwose uhiteka rwose abo nagiriye neza dore banyituye inabi Yego ariko rwose mana nanone mu byukuri ibintu babirimo biraderanje umuntu mu izina rya Yesu Kristo rwose hari icyo akora rwose mana data twese uri mu urakoze cyane rwose mwami uwiteka kwari agacu ntangiye kumva rwose ariko mana yanjye we rwose mana Oya rwose rwose mana rwose mu byukuri hari ikintu wakora mwami nirukanye za kirogo ya zose zinyuze ku matelefone nirukanye za kirogo ya zose z'uburyo butari bumwe mu izina rya Yesu toka satani ndavunagura ndamenagura ndakubita hasi ndagundagura ndashwanyaguza mu izina rya Alo? Ko narindimo ndasenga? Eh. I narindimo ndasenga ariko nyine nakomeje kumva umpamagara. Bisi narye sunda kubitasa. Yego. Ko narinakuzaniye amafaranga Ama fra nga ama franga umva ubarse ubarse noneho reka mwereke urihe fa utarenga ngahoro murugo hafi aho yes noneho ubuse reka ninge Mana urakoze cyane icyo nari naje gushaka ndasubizwe ndagiye urakoze tuzasubira mana Yeah!
ndaje sha nari nagiye gusenga ariko numva urankupye nukuri ndaku aro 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 ariko urankupye ariko ma nazo hagaze aha cyisuzo nari mfite kirasubijwe ariko umunyakwa ndabona arankupye cyangwa arari marankinisha icyifuzo cyanjye nari nazanye mu butayu cyari gisubijwe umunyagwa aranzengereje ampamagara none ndamubwiye ngo nta nkupe ndi kuri sipidi none arankupye ariko se se nta n'amayinite mfite Aro! Umbacaye nakubwiraga ngo ntunkupe. Ngiye kora mbona urankupye ariko ndimo ndaza ndiruka. Ase, jewe rero nagutegereje ndakubura aho narindi ndimo ndamanuka. Sinzi niba turi buhure sinzi aho ugeze. Oya sha, umva nkubwire, umva. Niwa rekanze, rekanze. Niwangere kunkupa. Ako si kigabo ko numva gihinda nk'ikiri mu ndege kigahirita nk'ikiri muri gari ya moshi ubukizi ko ngiye kujya bya 100,000 byanjye Tuza tuza ko ndiba wahagiye cyane mereza mereza oya nayazanye yo mereza nari ndimo ndasenga eh urumva noneho rero urabizi kuri amamagacira bagabanya nari mbaye mbonye ijana igihumbi ijana niyo nari mbonye kandi no kugabanya no iyo mikino yihagarike none se mukozi wima ndeke kukwishyura yose ngumye nyicarane caceka focus Mereza bwo. Ubusumanya nagutegereje ngira ngo. Mereza, mereza ibyangira. Dore rero mfite. Areta mbabwire. Wonja gusiga ndamurinda. Uranyahagije ngo ninzu mpereza amafaranga. Oya ariko ni bene ngiye kwishyura. Urabiyobe ko mfite ibihumbi ijana. Aya niyo nari mbonye kananze kukuguma mideni ryose. Mereza. Ravuka. Ako se ko mbona ugiye kubigira birebire. Wishyure se uretse umva nkubwire wa mugabo. Nguzanya ngaha. Ngewe nzanya amafaranga dore naya ngaya. Kwanza ngwe na. Uretse nkubwire. Uretse nkubwire. Aya nangaha. Ni 150,000. Ariko buriya rero umuntu iyo yibutse ko afite ideni uretse ko ugiye kumuhotera. Oh no.
ikindi giceri cy'5 cyo nari mfite mana kibuze ayiwe ariko se none se none se man asubu nabantu batuye hafa akakongo bantu aba